ndagira mburira abahungu bagenzi banjye. Niba ufite gahunda yo gutereta umukobwa umeze gutya nshuti yanjye, uzitonde ubigendemo buhoro, utuze, ukoresha ubwenge 1, 2, 3, utekereze gatatu mbere y'uko ugira icyo ukora. Nubona umukobwa ufite telefone nziza cyangwa utanayifite ariko ukaba akeneye telefone nziza new brand iPhone 13 igezweho 15 igezweho ni uyifite, akaba akeneye gusokera ahantu hahenze, akeneye kurya ibiryo birenze kandi akorera amafaranga make ari munsi ibyo akeneye gufata. Uzitonde, uzitonde. Abahungu benshi kuri iyi si ikintu kibica. Ikintu kiri kwica abahungu muri iyi minsi ni ukwirarira no gutereta abakobwa babiri high class bakeneye ibintu byinshi kandi udafite ubushobozi bwo kuba wabona. Ndagira nkubwire sasa, nkuburire niba ukeneye gutunga amafaranga ugatunga ibintu bya mirenge ugendeye ku gusavinga ndetse no kwitondera ibyo ukora bya buri munsi mu buzima bwawe, uzitondera umukobwa uzakubwira ko mukeneye gusohokera ahantu hahenze, uzakujyana muri inshuti zirenze, akakujyana mu nshuti zirenze udafitiye ubushobozi cyangwa gusaba ibya mirenge, uzitonde kuko ahangaha ushobora kwapfira kandi ukanasigira ubuzima bwawe. Ubuzima ndimo kuvuga aka kanya si ubuzima bwa nyabwo bufatika, ni ubuzima bufatika mu buryo bw'amafaranga, bw'ubutungire n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye. Uzitonde.